Shanita turagusuje cyane karibu ku Nyarwanda TV. Murakoze. Amakuru umeze gute muri iyi minsi? Makuru ni meza, ameze neza nta kibazo. Nyuma y'ibyumweru bibiri uvuye muri Nigeria. Ni Nigeria? Yego. Warabuze waruhugiye mu biki? Wari warihishe itangaza makuru cyangwa hari ibindi bintu warurimo? Ni akazi no kuruhuka byose. Akazi kahe? Ni ibanga. Biragoye ko umuntu umenyerewe cyangwa uzwi cyane yahisha ibintu ari gukora, nimba wadufasha cyangwa se watwemerera watubwira ibyo waruhugiyemo cyangwa se akazi karakaye kugira ngo tumenye ngo Shanita ari bukaye kazi muri iyi minsi. Hari igihe umuntu aba akeneye privacy, reka tuyigire ibanga. Hanyuma muri Nigeria mu irushanwa wari wagiyemo ryitwa gute, hanyuma wazanye ibihembo bingahe ibihe? Irushanwa nari nagiyemo muri Nigeria ryitwa Miss University Africa. Nazanye ibihembo bitatu, harimo President's Choice Award, harimo the Best Presentation Video Award, harimo na Best Social Work Award. Twumvise ko video wagombaga gupresenta yagize ibibazo kandi ukaba waranatsindiye igihembo cya Video Presentation Award. Byagenze gute kugira ngo video wagombaga gupresenta igire ibibazo, hanyuma ni gute video yagize ibibazo wanarangiza ukazana igihembo cya Video Presentation? Twari twarasabwe video nyinshi, hari izo twatanze zigerayo twe tutarajyayo, hanyuma iyo yagize ikibazo niyo nagombaga kugenda mfite. Iyo ntago bayikontagaho cyane, bazidusabye twese kugira ngo uzatsinda kuri final bashireho iyo video nyine kuri table yatsinze. Niyo mpamvu bitateje ikibazo kuri video ya Shanita? Nta kibazo byateje. Okay, hanyuma muri iyi minsi uretse akazi uri kwiga? Oya. Ntabwo uratangira kwiga? Yego. Uteganya kwiga hehe? Uteganya gutangira ryari? Aho nteganya kwiga ntabwo ndamenya, ariko nzatangira intake match mu kwa gatatu. Kwa gatatu? Turi mu kwa cumi na kabiri, ukaba utaramenya muzika? Yego. Ni uwuhe mwihariko wabonye abandi bakobwa mwahatanaga bari bafite utari ufite, utekereza ko ari iki bagutsindishije? Uwatsinze ni umwe kandi ntacyo mbona kinini yandushije. Gusa abajajezi baba bafite ukuntu bajajinga, ubwo wenda bo nibo bazi icyo yaba yarandushije. Ego. Ni uwuhe mwihariko wabonye abandi bakobwa bari bafite mwari muri guhatana? Ntekereza ko nawe, kuko twese twagiye tugiye kwiga kandi twize igihe kingana, ubwo kuriya yaratsinze abandi ntibagire ayo mahirwe, abajaji babizi. Ni irihe tandukaniro wabonye hagati ya Nigeria n'u Rwanda? U Rwanda rufite isuku nyinshi kurusha Nigeria, u Rwanda rufite umutekano. Gusa nanone abayobozi bo muri Nigeria bakunda abaturage babo cyane. Ni nk'iki waba warigiye kuri Nigeria cyangwa se ku bakobwa mwari muri kumwe? Nize kugira umutima ufasha, nkumva ko nubwo mfite ubushobozi ariko hari uwundi wabuze, nkumva ko nubwo niga hari umwana ukeneye kwiga. Ego. Uretse kugendera ku buryo bw'abajaji, uko bajajinze bakavuga ngo uyu niwe watsinze, ujya kugenda wijeje abanyarwanda kuzazana ikamba, utekereza ko ari ikihe kindi cyakubujije kuzana ikamba tutitaye kuri bya bindi by'abajaji nk'uko wabivuze? Buriya iyo umuntu agiye gutangira urugendo ntago yatangira yifuza cyangwa se abwira abandi bamushyigikiye baca intege ko azatsindwa. Impamvu navuze ko nzatsinda nuko numvaga ndi kubyiyaturiraho, buryo ururimi rurarema, nshobora kuvuga ko nzatsinda ngatsinda. Nanone ningenda nta kizere mfite cy'uko nzatsinda ntabizava. Ubwo rero buri kintu cyose gifite impamvu, wasanga biratari ibyanjye. Abakobwa benshi bakunze guhagararira u Rwanda mu marushanwa arimo za Miss, abamisi nyine bakunze kugaruka imbokoboko, ntawe uratuzanira ikamba. Utekereza ko biterwa n'iki biriya bintu? Sindamenya ikibitera, ariko nk'uko njya kugenda nari navuze, u Rwanda ni igihugu kiri gutera imbere. Ejo cyangwa ejo bundi nta kabuza wenda hari uzajya hanze y'igihugu akazana iryo kamba. Kandi nubwo tutazana amakamba, nkanjye nazanye awards, numva ko ari ishema naba narahesheje u Rwanda. Yego, ni ishema warabikoze, kandi congratulations once again. Hanyuma ikindi, iyo uramuka usanze muri iriya rushanwa bambara bikini, wari kuyambara? Nari kuyambara kugira ngo nsinde, kuko nshobora kuba nari kwanga kuyambara, kandi wenda ariho amanota ari ugasanga ndatsinzwe. Hanyuma ni izihe mbogamizi wahuriyeyo nazo uriyo?
kubyuka kare, twabikaga kare cyane, tukaryama dutinze kandi babaga biriwe muri activities. Ikindi ni ukuganira n'abandi bakobwa bavugaga indimi zitandukanye. Mwabyukaga nka sangahe, mwaryamye nka sangahe? Uratubwira nk'indimi nka zingahe wabashije kumva zitandukanye yo? Twaryamaga saa, hari igihe twaryamaga saa sita, saa saba, tukabyuka saa kumi. Wagera nko muri hall twahuriragamo watinze, ejo ukazabyuka saa kumi n'imwe kandi ukabyuka saa moya. Ari igihano baguhaye? Yego. Hanyuma indimi wabashije kumvayo ni nka zingahe ugereranyije? Icyarabu, Igiportugishi, Igifaransa, n'Icyongereza, Igiswahili. Hari na mu ndimi zindi nk'Igiportugishi cyangwa se Icyarabu, hari na rumwe basi wabashije kwigamo akajambo na kamwe cyangwa tungahe? Byanze bikunze nk'abantu mwari muri kumwe mushobora kuba mwaraganiraga? Ijambo nibuka ry'Igiportugishi ni hari igihe twari turi mu itsinda turi gukora kuri wa kubari waduhaye, umwe atanga point ya poor mentality, ni ukuvuga ngo imyumvire iri hasi. Ubu baravuga ngo poor mentality dado. Ikirimi cyabo kiratangaje cyane. Ndumva aricyo nibuka. Indi ntabwo wapfa kubyumva. Ibihe byiza waba warahagiriye wibuka ni nk'ibihe? Byose byari byiza, bari abakobwa bakunda gusabana. Twarakinnye imikino itandukanye, twarabyinnye. Wabonye umwanya nyawo wo gukina amakobwa? Ego. Nakinnye bako mu mikino, aho abandi bahitagamo ibyo bakina, njye nakinnye bako. Hari amanota byatangaga cyangwa kwari byari mu buryo bw'imyidagaduro atari ibintu biri buze gutanga amanota? Oya, ni imyidagaduro gusa. Hariya muri bootcamp ngo ntago babara amanota, bareba kuri final ukuntu yerekanye, ukuntu bagenze, kuguma useka werekana, bavugaga kwerekana life kuri wowe ko mbese ugifite ubuzima. Yego. Kuki bitabitwariye igihembo kandi always rose? Mva naragerageje. Buriya nk'uko nabivuze ntabwo ari ibyanjye. Byose uko nabisabaga nabikoze. Urakoze cyane. Hanyuma kugeza uyu munsi Shanitha ntabwo arabona umukunzi. Ubwo duherukana watubwiraga ko nawe haramutse hagize umuhungu uza akakubaza izina wakemera, kugeza ubu bimeze bite? Ubu ngubu ntabwo araza, ndacyategereje. Ariko se abo basore bari mu biki? Wenda bategereje. Abantu benshi bazi ko ba misi batagira abakunzi. Kandi barazaza. Hoya, ntabwo ari ukuvuga ngo barabagera. Ese ntabwo aba misi ntabwo muba mwemerewe kugira abakunzi? Biremewe.